si yose yes allo naze ku kazi we naze atagiye akaza mu kamukoke before starting the mushroom I don't have anything. Iyo tekejo iroroshye cyane kubyo ntago bigusaba ikindi gishuro cyangwa ikindi kintu gikomeye cyo gukoresha. If your press is the tube is too broken, that means it's the your this cube is the material is the finished. Uko twakoraga na komezaga ngira ishatu bakubiye ubushobora kurwanya ubukene bikarwanya imirire mibi bigahanga akazi bakanabitwerekanye batwereka ibigo bitandukanye amafilimi atandukanye nahise ngira igitekerezo navuga nti ariko nk'umuntu nange reka nsubire iwacu ntange umusada wanjye cyangwa se ntange imbaraga zanjye nange mu uguteza imbere igihugu cyanjye uyu munsi bihumyo uko twakibona tukagitera umugeri tukibonye mu gasozi ukanakireka byabaye ibiryo kwageze ku gipimo cyaho tudashobora guhaza isoko riri mu Rwanda uyu munsi wa none ayo masosiyasiyo n'amakoperasiyo yacu kampani zigera kuri 30 koperative zigera kuri 21 zirimo abantu batandukanye mu Rwanda hari abantu bajya mu bihumbi hafi 50 bose ushobora kugenda ukajya ubona ibihumbi yahinze mu rugo mu gikari ahantu hose hatandukanye yahinze ariko igitangaje impamvu nyine abakiriya benshi tubafite muri Congo niho hari umuryango munini w'abantu baba bakeneye ibihumyo kurusha mu Rwanda ubungubu byaragabanutse ku munsi turi kubona byibura nk'ibiri ijana gusa abacuruzi baricaye abana bariga nabyaye abana ari gukora ibihumyo umwana ibihumyo bimujyana mu mashuri kandi biga mu ishuri rya prive umwana yavuye mu ishuri rya prive ajya muri secondaire batsinda ku gipimo cyiza mfite abana biga muri secondaire kandi mu ishuri ryiza biga mu ishuri ry'abapadiri mfite n'abana b'ubu babiri na none bafite abana bane bo biga mu ishuri ubwo navuga ngo ni nk'ishuri ryanjye iyo nkiri mfite imigabane dufite inzu yo kubamo dufite uburyo busanzwe bwo kubaho transport turayifite ariko wongereho uvuge ngo dufite uruganda ishuri dufitemo ibyo bikorwa ikindi cyongeyeho nta nubwo ari byo gusa ahubwo aho navutse naho narabigishije harimo abana barize ariko badafite akazi batagira akazi uyu munsi nabo bafite inganda zirenze izizanjye The Chinese greenhouse technology was the first one to be adopted here for small-scale growing of vegetables. People were excited about them because it was simple and very effective. Holy Gong Ying, Gong Tong Fa Dan.